igiti cy'ingenzi si igiti cyatemwe ahubwo icy'ingenzi naho imizi y'icyo giti ishoreye kandi ndashimira Yesu ko imizi yawe imizi yanjye ishoreye muri Kristo Yesu n'imizi ishoreye muri Kristo Yesu kandi muri Kristo Yesu hahora umugisha w'amazi nta mvura igibura igihe cyose amazi ajya mu mizi yacu nubwo batemye igiti ariko ntago batemye imizi urongera ushubuke haracyari ibyiringiro haracyari amahirwe ya kabiri wowe uri muhundikira subizwamo imbaraga wikongera kurira ndagira ngo usabe ibintu bitatu ikintu cy'ambere kiranuka ukiranuke muri byose mu bintu bito no mu bya binini ukiranukira imana Yesu ashimwe bene data bakundwa mudukurikiye hirya no hino ku isi ahantu hatandukanye witeka nyingabo waho umugisha kandi abagire neza muri kumwe na Pastor Nzamwita Delphin ndo muvugizi wa Global Revival Church mu Rwanda ndetse no mu mahanga witeka nyingabo abaho umugisha kandi abagire neza mugemo mudukurikira muri programme yacu ya Wirira imana ikomeze ibagire neza kandi bafashe reka tubanze dusenge imana witeka nyiringabo turagushimiye kuko uri imana ishobora byose kandi ukaburi imana ifite imbaraga tugiye kuvuga ijambo rya turigeza ku bwoko bwawe ndasabye kyango mana uduhubwenge wowe ugaragare twe tubure muka wera ngwino dufashe kandi tuyobore muri byose kugira ngo buri mutima wose uhemburwe nawe kandi uhemburwe n'imbaraga za icyubahiro kibica witeka mu izina rya Yesu amen witeka nyiringabo abaho umugisha turakomeza nanone ijambo ryacu wirira haracyari ibyiringiro ko witeka yagira icyo akora mu buzima bwawe reka dusome ijambo ry'Imana muri Yobu 14 umurongo wa 7 erega harai hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitonome imana ibaho umugisha witeka nyiringabo abaho umugisha kandi abagire neza mwene da turi mudukurikira ndagira nkubwire ngo haracyari ibyiringiro irini ijambo Yobu yavuze nyuma yo guca mu gihe gikomeye nyuma yo guca mu bihe biruhije ndetse Yobu yageze n'ahantu abantu bose bamuvaho isi yose muvaho ariko yakumanye ikintu cyitwa ibyiringiro muri iki gihe rero muri iki gitondo njya mbabwire ngo ibyiringiro bituma umutima w'umuntu wongera guhozwa ibyiringiro bituma umutima w'umuntu wongera gusubizwamo imbaraga ibyiringiro bituma umutima w'umuntu wongera gusubizwamo umunezero ibyiringiro bituma umutima w'umuntu utongera kurira ibyiringiro bituma umuntu yongera gusubizwamo kwizera ko ejo ari heza kandi ejo azaza ari heza ndagira nkubwire rero Yobu avugira ijambo kubera ko Yobu yavuze ijambo niba hari umugabo waciye mu bihe bikomeye waciye mu bihe biruhije yari Yobu muribuka Yobu yari umukire yari umukiranutsi w'Imana mu gihe kimwe bibiri yavuga ngo Satani ava ku isi kuzerera nawe ajya imbere y'Imana abana b'Imana bateranye nawe aza gushengerera none Uwiteka aramubaza ngo wabonye umukiranutsi wanjye Yobu kwa nkunda kandi akanyiranukira Satani avuga ati ariko se yabuzwa n'iki kuri kubukiranukira ko wamuhaye byose umuha ubutunzi umuha ubuzima umuha imibereho ni gute yabuzwa n'iki gukurikira cyangwa se gukiranukira ariko mu by'ukuri bene data ntago Yobu yakiranutse kuko yari afite ibintu ntago Yobu yakiranutse ko yari afite ibisubizo imana yamuhaye ahubwo Yobu yari akiranutse ko akunda imana bene data muhurikiye kimwe mu bintu bituma umutima w'umuntu urira kimwe mu bintu bituma umutima w'umuntu ugira agahinda kenshi bituma umutima w'umuntu wiheba n'ukudakunda imana iyo ukunda imana igihe cyose ubuzi ngo n'imana nayo iragukunda wizera ko imana igukunda niyo uciye mu bihe bikomeye niyo haje ibihe biruhije bivuna umutima ndetse bikomeretsa umutima uravuga uti nta kibazo ibi bihe byose ndimo ndaza kubicishwamo n'Imana ndaza kubicamo ndi kumwe n'Imana Yobu ntago yigeze yiheba aca muri ibyo bihe bikomeye byari bihe biruhije cyane Yobu Imana itangurusha ko Satani amugerageza ariko imwe mu bugingo bwe ndajya nkubwire ngo nawe nugu uri muca mu bihe bikomeye nugu uri murira Imana yarakwimanye hari ahantu hari ubugingo bwawe hari ahantu buri mu kiganza cy'Imana hari marayika ukurinda kandi marayika ukurinda ntago azakurekura kuko Imana ntago yatanze tegeko yo kurekura azagerageza umubiri azagerageza ubuzima busanzwe azagerageza ubutunzi ariko Imana yarakwimanye komera ushikame rero Imana yarakwimanye Yobu rano igihe kigeze aca mu bihe bikomeye cyane uyu Yobu mu by'ukuri yakinanukiraga imana mana kandi mu bihe bikomeye yaciye mu bihe bikomeye isi yose imuva abantu inshuti zimuvaho abavandimwe bamuvaho umugore amuvaho ibintu byose biragenda ariko Yobu aguma akiranukira Imana Satani bigera naho afata umubiri we awuteze ibishita warababara atangira kwishimagura amererwa nabi ahabwa akato ariko Imana ntago yamuretse
ndagira ngo mbibutse ikintu kimwe igihe cyose uzaca mu buzima ukabona Imana isa nkaho ya Imana abantu bakuvuyeho bose isi yose ikuvuyeho abagukundaga abumwari kumwe abumwagendanaga abakubaye hafi abakubye ko bagukunda abakurayirinda hero zitandukanye ukabona bose bakuvuyeho ntuzababare ntuzanare ni igihe cyiza Imana ibishaka ubusabane nawe ni igihe cyiza Imana ibishaka kuganiriza ni igihe cyiza Imana ibishaka kongera kukwigisha no kongera kugushira mu rundi rwego igihe cyose cyo gushiftinga uva mu buzima umujya mu bundi Imana igukura abantu batandukanye igukura n'ibintu bitandukanye kugira ngo wongere ushiftinge udafite ibikuremereye rero witeka nyiringa baguha umugisha iyo waca muri ibyo bihe bikomeye iyo wahura n'ibihe bikomeye ariko nugo yahuye n'ibihe bikomeye Imana yakomeje kumureba Imana yakomeje kumuhagararaho inshuti zimuvaho iyo warihangana abavandimwe bamuvaho iyo warihangana bigera igihe umugore amuvaho umugore aramubwira ati ko yobu watutse iyo mana ukipfira yobu aramubwira ngo uvuze nk'umugore w'umupfapfa ntago natuka Imana ko mu kuboko kw'Imana havuyemo ibyiza ntihavamo ibibi ngo ariko izina ry'Uwiteka rishimwe muri byose navuye mu nda na mama nambaye ubusa zasubira mu nda y'isi nambaye ubusa reka nkubwire umwe neza turi mu nkurikira kuki yobu yasubije aya magambo aremereye afite imbaraga nuko yobu yari afite ijambo muri we yari afite ijambo ry'Imana Dawidi yaravuze ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho ndajya nkubwire iyo umuntu yuzuye ijambo ry'Imana ntago acika intege ni yagiye kurira haza ijambo rimubwira ngo humura ni yagiye gucika ibyiringiro haza ijambo rimubwira ngo turi kumwe ni yagiye ageza ahantu aganya Bibiliya iravuga ngo mitwaro yawe yose muyizane kuri njye ntago nanirwa Bibiliya yongkanye kavuga ngo yemwe abarushe n'abaremeye nimuze musanye ndabaruhura nuvuga ngo iyo umuntu arimo ayuzuye ijambo ry'Imana ntago cika intege nizo mpamvu bene data murimo munkurikira nimuzure ijambo ry'Imana nimukunde ijambo ry'Imana fata umwanya wige ijambo ry'Imana fata umwanya urye ijambo ry'Imana fata umwanya usome ijambo ry'Imana bizagutera igihe cyose ugize amaganya igihe cyose ugize agahinda igihe cyose ugize ikikuriza rizaza rizajya riva muri wowe ryongera riguhumurize ryongera rigusubize mu imbaraga ryongera rigusubize mu byiringiro kuko Imana ni Imana yacu iyo waca muri ibyo bihe bikomeye bibi bintu bikomeye cyane abavandimwe umugore amuvaho ariko Yobu aguma kumana mu gitondo kimwe Imana iza gutabara Yobu Bibiliya ivuga ngo Imana ihira Yobu bwa kabiri kurusha ubwa mbere naje kubwira ngo wirira hari amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe kana amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe na amahirwe adasanzwe igihe cyose ikintu Imana ikoze cya kabiri amahirwe ya kabiri igihe cyose aba meza amahirwe ya kabiri igihe cyose aruta ya mbere muribuka umunsi umwe Yesu Kristo ajya mu munsi mukuru vino irashira ariko Yesu abakorera vino ya kabiri aba babwira buzuza ibigega akora vino ya kabiri abantu baratangara bumvira ryoje kurushya ya mbere igihe cyose ari amahirwe ya kabiri Imana ikora igitangazo naje kubwira ngo wikongera kurira Imana iguzaniye amahirwe ya kabiri Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu rushako rwawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu buzima bwawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu mibereho yawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu rubyaro rwawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu business zawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu kongera guhembuka mu bugingo bwawe Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu kongera gusabana nayo Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu nshuti Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mu kintu cyose watakaje kandi Imana yacu yitwa shumbusha n'Imana itushumbusha n'Imana itugarura imyaka inzige zariye reka nkubwire iyo warihangana iyo wakomeza guca muri ibyo bikomeye igitondo cy'Imana yibuka Yobu imugirira neza niyo Yobu yavuze ngo haracyari ibyiringiro nawe igiti cyatemwa ko cyakongera gushubuka humura ndabizi igiti ni ikihe igiti cyose gifite imbuto gisarurwaho imbuto zitandukanye hari abakoresha amabuye batera hari abacyurira hari abakoresha igiti bamanura imbuto ariko abo bose ikingenzi ni imbuto ndagira nkubwire muri wowe hari ikintu Imana irimo itora ikora gikomeye hari ifumbire Imana irimo ifumbira kugira ngo uzabe igiti kikundwa n'abantu bose uzabe igiti gitanga imbuto ku bantu bose uzabe igiti gitanga ihumure ku bantu bose ibyo irimo ucamo byose ni ibihe bikomeye ariko nanone ibihe Imana irimo ikwigisha muri iyi si duca mu bihe nanone bitatu hari imyitozo itatu ducamo Imana iduha umwitozo wa mbere cyangwa se ikintu cya mbere Imana idufasha cyangwa se itwigishirizamo ni information amakuru
igihe cyose wakiriye amakuru meza ko Yesu akiza, ko Yesu abohora, ko Yesu akora igitangaza, ko Yesu akora ibihambaye, icyo gihe ayo makuru araza kinjira mu mutima wawe agahindura ubugingo bwawe agatuma uhembuka. Kandi igihe cyose uri mu kabaro ukumva ko Yesu azongera gutabara, ukumva amakuru ko Yesu azongera kugira neza, ukumva amakuru ko Yesu azongera kuvuga ijambo rya nyuma, usubizwamo imbaraga ukareka gucika intege kongera ukaba umuntu mushya. Icya kabiri nanone Imana ijye idukorera ni formation, iradutoza. Imana ni umutoza mwiza. Yobu nubwo yaciye muri ibi byose ariko hari ikintu cy'Imana yamutozaga, ikintu cyitwa kwihangana. Yobu arihangana, Imana imutoza kwihangana, yubaka muri yo kwihangana. Abantu bose baratangara, bamubona nk'umusazi, bamubona nk'umuntu wacanganyikiwe, ariko Yobu yarazi icyo akora. Imana yari izi ikirimo ikora muri Yobu. Nawe hari akazi Imana irimo igukoramo muri ibi byose uri mucamo. Ntabwo ari uko Imana yakwanze, suko Imana yagutaye, suko Imana yakugiriye nabi, suko Imana ikwanga, suko Imana yananiwe, suko Imana ntacyo yakora, ahubwo Imana irimo iragutoza, irimo irakubyaza mu musaruro, irimo iragutoza kugira ngo uzabe umuntu ukomeye, kuzaba umuntu udasanzwe, kuzaba umuntu ufite training ihagije. Imana yakirimira gutoza. Icya gatatu ni transformation, Imana igi duhindura. Nanone igihe duca mu bihe bikomeye, Imana ishaka kuduhindura. Hari igihe tuba dufite karakteri zitarizahinduka, hari igihe tuba dufite imico itandukanye, imyifatire itandukanye itari myiza. Imana ikayidukuraho, ikabanza ikadukuraho, kandi ikayidukurishaho ibigeragezo, ikayidukurishaho ibibazo, ikadukurishaho ibituriza, ikayidukurishaho ibintu bibabaje, ikadukurishaho ibintu bitandukanye, kugira ngo Imana yubake ubugingo bwawe kandi yubake umutima wawe. Kandi muri ibyo byose mvuze bitatu, Imana ibifite intego, ifite purpose, ifite icyo shaka ku buzima bwawe. Rya nkubwire igihe cyose uciye mu bihe bikomeye, igihe cyose uri mugeragezwa, uzajya usubizwamo imbaraga, uzajya ukomera Yesu amashyi, uzajya umuha icyubahiro, uzajya umuvugiza impundu uvuge ngo Mana ndagushimiye ko ndi umwe mu bantu uzakoresha, ndagushimiye ko ndi mu bikoresho bizi muri mutoza. Reka mbabwire bene data, zahabu uko bayikura mu murima, uko bayikura mu murima siko bayitwara ku isoko. Barabanza bakayicisha mu muriro, barabanza bakayitwika, barabanza bakayiha forme bashaka. Naho Imana irimo iraguha forme ishaka, Imana irimo iraguha forme ishaka. Kubera iki? Ntabwo Imana ishaka kuzayikorera, ntabwo Imana ishaka kuzayivugira, ntabwo Imana ishaka uzagira icyo ukora ufite iyo forme yawe. Kuko iyo forme yawe si forme iheshe Imana icyubahiro, ariko Imana ishaka kuguha indi forme izatuma Imana ihabwa icyubahiro, izatuma Imana ikorana nawe, izatuma Imana iguhesha icyubahiro, izatuma amahanga akirira muri wowe. Kuko muri wowe nubwo ubona uri mu mubabaro uyu munsi, nubwo uri mu cyamumbe bikomeye, nubwo uyu munsi usuzuguritse, nubwo uri murira, ariko muri wowe harimo ishanga, harimo amahanga Imana imitegura, harimo amahanga Imana imitegura, harimo amoko Imana imitegura. Abantu benshi bazakirira muri wowe, abantu benshi bazakirira kuri wowe. Kubera iki? Ibi bihe uri mucamo byamarira nibyo bihe Imana izabyaza umusaruro, yongere igushimishe, yongere ikunezeze, izongere ikunezeze, izongere ikwishimire, izongere iguhe amahirwe ya kabiri. Kandi amahirwe ya kabiri arimo arakomanga ku rugi rwawe. Njyewe ndayabona arimo guhomanga ku rugi rwawe. Ndabona amahirwe ya kabiri akomanga ku buzima bwawe, ndabona amahirwe ya kabiri akomanga ku bugingo bwawe. Subizwamo imbaraga, wikongera kurira. Imana yacu ni Imana. Yobu aravuga ngo haracyari ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Ngo kandi iyo gishibutse rero umva hano hakomeye, ngo gishibuka n'ibibabi bitoshe, gishibuka n'ibibabi bitoshe. Ndagira nkubwire nanone, isi yaraguciye, ubuzima bwaraguciye, ubuzima bwaciye ibyiringiro byawe, bwatemye ibyiringiro byawe, ariko hari ibindi ugiye kongera gushibukana ibindi bibabi. Icy'ingenzi si igiti cyatemwe, ahubwo icy'ingenzi naho imizi y'icyo giti ishoreye. Kandi ndashimira Yesu ko imizi yawe, imizi yanjye ishoreye muri Kristo Yesu. N'imizi ishoreye muri Kristo Yesu. Kandi muri Kristo Yesu hahora umugisha w'amazi, nta mvura igibura. Igihe cyose amazi ajya mu mizi yacu. Nubwo batemye igiti ariko ntabwo batemye imizi, urongera ushubuke. Haracyari ibyiringiro, haracyari amahirwe ya kabiri. Wowe urimo uhundikira, subizwamo imbaraga, wikongera kurira. Ndibuka igitondo kimwe, hari umuntu umwe waje arira cyane, afite agahinda kenshi gakomeye. Yari afite akababaro ko ubuzima bwe abona nta byiringiro agifite, abona nta hope abamufashaga bari bamaze kumurekura, ubuzima abura ibyo kurya, agera ahantu bamusohora mu nzu. Ariko Uwiteka Nyiringabo araza arambwira, nanjye icyo gihe nta kintu nari mfite, ariko namenye ni feza n'izahabu ntabyo mfite, ariko icyo mfite ndakiguha. Duhamagara Uwiteka, duhamagara Imana. Imana uyu munsi yamukoreye igitangaza. Uyu munsi afite inzu ye, afite amazu, si n'inzu imwe. Uyu munsi nawe akodesha abandi.
Tero uyiteka nyingabo jya hindura amateka uyu mugabo yavuga imana ko yatabonye imana inkura mu kode nabonye imana inkura mu bibazo uyu munsi ufite amazu yange imana ihabwe icubahiro ndegera nkubwire ngo subizwa mu byiringiro uyu yo bunyuma y'ibindi byose imana imaze kumuhira imuhaye abana bandi imuhaye ubutunzi bundi yongeye kumukiza kumubukire kumumubiri muzima ndibwira ngo abantu basuzwe yo bagize ipfunwe ndibwira ngo abantu basuzwe yo bamufashe nabi bagize ipfunwe reka nkubwire ikintu kimwe igihe cyose mu buzima bwawe uzige guhagarara n'abantu bari mu ntambara uzige guhagarara n'abantu bari mu bihe bibi uzige guhagarara n'abantu bari mu baca mu muriro kuko igihe cyose aba bantu barangiza neza iyo bavuye mu muriro barangiza bashininga nawe imana irimo gucisha ahantu hakomeye reka nkubwire bigiye kurangira hari ibyiringiro hari kimana igiye gukora hari kimana igiye gukora ahara ukurira bya bijoro ryose ariko mu gitondo imana igakora igitangaza Yobu imana iramutabara uyu munsi wa none Yobu yanditse muri Bibiliya Ana yanditse muri Bibiliya Saduraki Meshaki na Abedenego banditse muri Bibiliya Daniel yanditse muri Bibiliya abo n'abagabo b'intwari zo kwizera bataheranywe n'amahirira bataheranywe no kurira gusa ahubwo biyambuye amarira binjira mu rundi rwego rwo gushima binjira mu rwego rwo guhamya kandi imana irabahamiriza imana ibakorera igitangaza ndajya ngumbwire wo nimudukurikira rero mwene data muri iki gihurimo nige gikomeye nige kigoye ndabiza uri murarira hari umudamu uri kurira hari umupapa uri kurira hari umwana uri kurira hari umunyeshuri uri kurira hari umuvandimwe uri kurira hari umukozi uri kurira hari umukecuru uri kurira hari umusaza uri kurira hari abantu benshi barimo bararira isi yose irarira hari ibibazo bitandukanye biri ku isi hari ibibazo bitandukanye biri ku isi ariko ndagira ngo mbabwire igisubizo ni kimwe ni Kristo wenyine iyo wizeye Kristo iyo ufashe Kristo amarira ararangira iyo ufashe Kristo ugaca mu gihe cyo kurira Yesu agenda gukirigita Yesu arakunezeza Yesu araguhe mbura Yesu agusubizamo imbaraga uko Imana yatabaye Yobu uko Imana yatabaye Ana nawe iraje gutabare iraje kugira neza iraje gukorera igitangaza iraje kwiyereke iraje kwereka kuboko kwayo iraje kwereka ubwiza bwayo iraje kwereka ku kiganza cyayo kandi Imana iracyashoboye ndajya nkubwira ngo Imana iracyashoboye kandi ishobora byose zamura kwizera kwawe gusa Imana izakora igitangaza zamura kwizera kwawe gusa Imana izakora ibihambaye Mefibosheti yari umuntu ari rode barameze nabi ariko gitondo kimwe imana iramutabara agibwami nawe imana igiye guhindura amateka yawe wori muhurikira ndajya nkubwira ngo imana mu cyumweru kimwe mu kwezi kumwe imana ihinduye amateka yawe nzi kuzahamya kuri ishene yacu kuri urubuga uzatanga ubuhamya uzavuga ko imana yakoze igitangaza uzahamya ko imana yagukoreye ibikomeye uzahamya ko iri jambo ryazuye ubuzima bwawe ryazuye ubugingo bwawe ongera uhembe kusubizwemo imbaraga haracyari ibyiringiro wicike intege kuri icyano uzahabona imana mu byukuri uzajya udukurikirana udukurikirane kumanywa udukurikirane nijoro tuzakomeza tubwirize kuri cyane tubwirize abantu ijambo ry'Imana ariko wowe urahirwa uzadukurikirana urahirwa uzakora comment uvuge nyine ukuri mu byumva ijambo ry'Imana kandi uwiteka nyine ngo bazakwiyereka haracyari ibyiringiro humura ahara ukurira byari ijoro ryashize ariko muri iki gitondo imundo zigiye kuvuga komera shikama Imana igiye gukora igitangaza ndagira ngo usabe ibintu bitatu ikintu cy'ambere kiranuka ukiranuke muri byose mu bintu bito no mu bihe binini ukiranukira imana ukiranukira imana mu bihe bikomeye ukiranukira imana mu bihe biruhije ukiranukira imana mu bihe bihamba ukiranukira imana mu ntambara ukiranukira imana imbere y'ibibazo ukiranukira imana imbere y'ibyaha ukiranukira imana hagara mu gukiranuka icya kabiri izere hagara mu kwizera izera imana muri situation yose ari situation mbi ari situation nziza imana yayihindura ari situation ikomeye imana yayihindura ari situation iribabaje umutima imana yayihindura ni imana ihindura situation zose ni imana idiringana situation zose wowe izere gusa ikintu cya gatatu nanone cya gatatu igakwatura neza igakwatura ijambo ry'ubutsinzi imana nitugirira ubuntu tuzongera duhure tuzongera tuvugana ijambo kuri icyano tuzavugana ijambo rivuga kwatura imbaraga ziri mu ijambo imbaraga ziri mu kwatura imbaraga ziri mu kurema igakwatura neza nubwo waba uri mu rupfu atura ubuzima nubwo waba ukenye atura ubukire nubwo waba urwaye atura gukira atura kuba muzima ijambo ryawe akanwa kawe igakoresha neza nubwo waba uri mu bihe bikomeye wihagarara nk'uko ibihe bihagaze wikwatura uko bihe bimeze wivuga uko bihe bimeze
atura neza, atura gutsinda, atura kunesha, atura gutera imbere, atura kushobora, urashoboye kandi mu byukuri urashoboye. Paulo yavuze ngo dushoboza byose na Kristo uduha imbaraga. Hari icyo washobora nubwo isiri imikwereka ko ntacyo washobora, ariko kirahari. Nubwo isiri imiguhamiriza ko ntacyo washobora, kirahari. Nubwo ubuzima burimo buguhamiriza ko ntacyo washobora, kirahari. Nubwo ibihe birimo biguhamiriza ko ntacyo washobora, kirahari. Hari icyo washobora, hari icyo wakora, kandi hamwe n'Imana wakora ibintu bikomeye. Igakwatura neza, Imana izabana nawe. Ikindi cyanyuma nongereyeho, ndanavuze bitatu ariko nakanongere kimwe: senga, busenga, ganira n'Imana. Gira ikiganiro n'Imana cyihariye, gira umwanya wawe n'Imana wo gusenga, gira umwanya wawe mu muhanda senga, muri bisi senga, muri metro senga, mu ndege senga, mu buzima usenga, mu kazi senga. Amamaza habisengesho, habi atmosfere y'amasengesho mu buzima bwawe. Ugire atmosfere y'amasengesho. Amasengesho ni ikintu kugana n'Imana, gana n'Imana mu nzira, gana n'Imana utwaye imodoka, gana n'Imana mu nzu yawe, mu gitanda, mu ahantu hose ukiganira n'Imana. Genda ni cyumba cy'amasengesho mu mutima, Imana ikugire neza, ibyo bizagufasha. Reka nongeremo kandi, ramya, bumuramya. Bumuramyi, kunda kuririmba muri wowe, kunda kuzamura amashimwe, kunda kuramya Imana. Fata indirimbo ushyire mu mutima wawe, ushyire mu mutwe wawe, ugende uririmba, ugende uramya Imana. Nugera mu situation yo kuriza, uvuge ngo haracyari ibyiringiro, Imana yacu yakongera kuduhembura, Imana yakongera kuduteturira, Imana yakongera kudutabara. Imana ntago igibesha, ijambo ryayo rizarikurikira. Uwumva indirimbo zitandukanye, Imana izakugirira neza. Bumuramyi, bumuramyi ku manywa, bumuramyi nijoro, mutima wawe uramye. Wirira, haracyari ibyiringiro. Uwiteka nyiringa bakugire neza. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu ndasengeye umwene data turi mu dukurikira hirya no hino, abari muri Afrika, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari muri Osania, Mana, abari Burayi, bose barimo badukurikira. Reka ubahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka wongere uhembure imitima yabo, bamara agahinda kose, bamara akababaro, bamara ikibi cyose, bagire neza mu izina rya Yesu Kristo. Reka babone ukuboko kwawe, abarwayi bakire, ababoshye babohoke, abafite ibibazo umwami watabare kandi bagire neza. Ndagushimiye Mana, ha cyano yacu umugisha, umukozi wa umuhu umugisha Mana, kandi ukomeze uyaguru igeze kure kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Udukwikira wese umuhe umugisha kandi umugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha bene data muri mudukurikira. Imana ibagire neza kandi Imana ibafashe. Mukomeze karibu muri Gospel News, tuzakomezanya ijambo ry'Imana kandi mujye mudukurikira kuri ijambo ry'Imana mu gihe cyose. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza. Ikindi nanone ujye mukora comment. Ikindi nanone umuntu wese ukeneye inkunga y'amasengesho, ukeneye kugirwa inama, ukeneye kudushyigikira, ni karibu. Imana ibahe umugisha. Nimero zirahari. Imana ibahe umugisha. Nizo nimero zanditse kuri screen. Izo zose aho uzajya udukurikirana kandi uzajya tubona. Imana ikugire neza kandi ubuntu bw'Imana bubane namwe. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha. Amen.